ndabasuje kandi mbahaye ikaze makuru yacu y'umunsi mbonewe no kwakira abageze hano bwa mbere iyi akaba ari kigali nyuzi ishakira ry'amakuru yizewe hano mu rwanda niba ugeze hano bwa mbere turagusezeranya ko nta kintu zigira ubura dore yuko uzajya ubona amakuru ku gihe kandi ukayabona ari amakuru yizewe tubagezeho amakuru yo mu rwanda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye ku isi munyemere aya makuru yacu uyu munsi ahera umujyi wa kigali ahazwi nko mu gatsata aho habyutse wumvikana nk'urincamugongo amakuru umabi cyane inkuru yateye benshi agahinda aho umuryango w'abantu batatu wabyutse wisanga mu kangaratete maze bamwe bakaburira ubuzima ushobora kubraute se uyu muryango wahuye n'akayi kaga mbese byaba byagenze gute ese byaba byabaye ryari ese byaba byatewe n'iki mbese n'iki inzego z'uyobozi cyangwa se inzego z'umutekano zaba zitangaza ku byabereye kano mu mujyi wa kigali ibi byose akaba ibyo tugiye kuza tubavira imizi n'umuzingo nyuma yo gufata akaruhuko gatoya ntunge kubaho ikaze kuri mwese mudemo twereka ko mudukurikiye ndakwibutsa ko iyi ekigeni nyinshi ikomeje gukurikira ishakiro ry'amakuru yisewe hano mu rwanda niba utarakora sabuswebu turagusaba ko wayikora uyu munsi cyangwa se ikadutera inkunga yawe uyu munsi uko wariya munsi hano makuru ahanditse ijambo sabuswebu cyangwa se mubone ukahakanda maze ukaba wemeje ko uzahorana natwe kandi ko uzahora ukurikiye kigali yuzuye iteka unyemerewe amakuru yasohereye mu mujyi wa kigali wo mu gitondo cyo kubakwa cumi na gatandatu gashya na mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane mukavura kavura gake cyane gatonyangaga ku mabatinnyi ahangaha kari mu karere ka gasabo umurenge wa gatsata kagarikanye mu buye umuryango w'abantu batatu ubwo bari babyutse bagiye kujya mu kazi bumvise akavura gatunyanze maze bagahitamo kwisubirira kuryama abangaba bakaba baryamye muri aka kavura bumva aga neza ariko Satani satanazani ibyayo maze ari turi umukingo umukingo wari uri haruguru y'inzu yabo uramanuka ugwira iyanzu maze birangire iyanzu nayo igwiriye aba bantu abangaba akaba yari umugabo umugore ndetse n'umwana aho umwana ndetse n'umugabo bahise bitaba imana ariko umugore akaza kujyanwa kwa muganga n'imbangukiragutabara yabaye intere kuri ubu ngubu akaba arimo gukurikiranwa n'abaganga aho kuri ubu ngubu arimo gukora ibishoboka kugira ngo barebe ko ubuzima bwe bwava mu kaga iyi nkuru ikaba yashinzwe abantu bagiye batandukanye ndetse abantu benshi ikaba yabateye agahinda kubera uburyo yumvikanyemo mu gitondo hakaba habyutse tunyanga akavura hano mu gatsata ndetse benshi bakaba bari bari mu rugo ndetse kuri ubu ngubu ibintu bikaba byadogereye hano mu gatsata uyu mukingo ukaba wabwiririye uyu muryango ndetse abantu bagiye batandukanye bikaba byabateye agahinda benshi bagiye batangaza ibintu bitandukanye hano ndetse abandi batanu kuko ubu ngubu ibi ari ibintu benshi bakwiye guhagurukira aho bagenda babwira ko bakwiye kuvoma n'ingika ariko bamwe na bamwe bakavuga yuko nta bushobozi umunyamahanga nshingwabikorwa w’Umurenge wa gatsata mukayire bwa Alfonsina akaba atangaza ibintu bigiye bitandukanye ndetse agakomeza avuga yuko ibi bayimenye ndetse agakomeza atangaza ibintu byinshi akaba yavuze ko bamenye iby’ayo makuru maze bakihutira kujya aho umuryango wari utuye maze uwo mugore akwiyehutishirizwa kwa muganga imirambu y'abangavu bitabye imana ikajyanwa ku bitaro kuba yakorerwa isuzumwa ibi akaba yabitangaje ubwo byamaraga kuba aho yatangaje ko iyo nzu yaje kugwirwa n'umukingo ahagana mu saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kuri wa cumi na gatandatu gashya na mwaka wa na makumyabiri na kane ibi bikaba byababaje abantu bagiye batandukanye ndetse abandi bakagira gashinda uyu munyamwaka nshingwabikorwa kandi akaba atangaza ko muri uyu murenge hamaze kwimurwa imiryango isaga igihumbi na magana atatu ikaba yari mu manegeka ijyanwa gutuzwa ahantu heza gusa hakaba hari benshi bagituye ahantu habi ndetse hashobora kuba hashyira ubuzima bwabo mu kaga nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa n'abantu bagiye batandukanye gusa akaba yatangaje ko ingamba zigikomeje ndetse agakomeza avuga yuko buri muryango wese cyangwa se buri muntu wese ufite inzu akwiye kuba yafata amazi aturuka ku nzuye kugira ngo hirindwe ibiza nk'ibi ngibi ndetse gakomeza ashishikariza abantu batiye mu manajega cyangwa ahantu bwa mu kaga ko baba bahimutse dorero yuko turimo gusatira ibihe by'imvura ubu turi mu kwezi kwa gashyantare kandi kuva muri uku kwezi kugeza mu kwezi kwa mata imvura abari nyinshi nk'uko byatangajwe n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere meter' rwanda ko cyatangaje ko imvura izagwa muri aya mezi azaba ari nyinshi akana niyo mpamvu imiryango imwe n'imwe isabwa kuba yakwimuka cyangwa se ikaba yaba igiye gucumbika mu gihe cy'imvura kuko ubuzima bwabo bushobora kujya mu kangaratete iyi nkuru ikaba yumvikanye aha ngaha ndetse ikaza kuba yashinguye abantu benshi bagiye batandukanye uyu muryango ukaba wari uri kuri lisite y'imiryango ikwiye kwimurwa ariko bakaba batari bagerwaho n'iyi gahunda aho umuryango w'abantu batatu haje kuba hasigara umuntu umwe nawe ubungubu akambi merewe nabi kwa muganga gusa hakaba hari ikizere yuko ashobora kuba yakira ndore yuko ari kwitabwaho n'abaganga bamwe mu baturage batuye hangaha batangaje ko n'ubundi ahangaha usanga ubutaka bwabo bworoshye ndetse ugasanga rimwe na rimwe batuyee ahantu habi ashobora kuba hashyira ubuzima bwabo mukaga ariko bakaba badafite ubushobozi bwo kuba bahimuka kuko ibibanza byo mu mujyi wa kigali cyangwa se kubona ho batura bihenze kuko no kubona ibyo barya nabwo ari ibintu bigoranye ndetse akavuga ko ubu bashaka icyo kurya mu bundi bakavuga yuko ibindi mana izipangira ibi akaba ari gahunda yashyizweho na leta yo kuba bakwimurwa ariko bamwe mu baturage bakaba ataragerwaho ni gahunda ndetse abandi bakaba basabwa kuba basubira mu cyaro cyangwa se mu nkengero z'umujyi kuba babona ahantu heza batura maze bakaba bavana ubuzima bwabo mu kaga ibi byumvikane aha ngaha akaba atari ubwa mbere bihumvikanye dore yuko no meza yashize hagiye humvikana inkangu nyinshi ndetse n'ibindi biza byagiye byibasira kano gace ariko bamwe mu baturage bakaba bagikomeje kuba batuyeye ahantu ubuzima bwabo buri mu kaga nubwo bakomeza kugenda babona ibintu bigiye bitandukanye ariko bakaba batava ahangaha ngo babe bahimuka cyangwa ngo babe bagenda ibi ngibi bikaba bikomeje kuba byihatira benshi ubwoba ndetse abandi bakavuga ko nta ayandi mahitamo dore yuko bavuga ko nta kindi kitaro gusiga kuko nta bundi bushobozi bwo bafite bo kuba bakwimuka aha ngaha ni kenshi cyane inzego z'ibanze zishishikariza abaturage cyangwa se zishishikariza abantu bagiye batandukanye kuba bajya batura ahantu heza hatashyira ubuzima bwabo mu kaga muri gahunda yiswe gutura ku mudugudu gusa rimwe na rimwe usanga abaturage bubaka umunege ka rwihishwa cyangwa se bakawubaka bitwaje ko nta bundi bushobozi ariko rimwe na rimwe ugasanga bagizeho ingaruka zigiye zitandukanye zirimo n'izi ngizi zo kuba bahaburira ubuzima nk'uko byagendekeye abari batuye aha ngaha maze imibereho ikaza kwisanga muri aka gace aho umuryango w'abantu batatu hasigaye umuntu umwe ndetse ku ruhungo hakaba ari kwitabwaho n'abaganga aho iyi nkuru yababaje abantu batari bakeya ni mu gihe kandi n'ubundi tukiri mu bihe by'imvura kuko n'imvura ubwayo igikomeje nta ntanahiragera dore yuko turi mu kwezi kwa gashyirahare kandi igihe cy'imvura igwa cyane kikaba kitaragera ndetse hakaba harimo kwibazwa uko bizagenda ku bantu batuye ahantu habi dore yuko atari ahangaha mu gatsata gusa kuko no mu bindi bice by'igihugu hari abantu benshi bagiye batuye ahantu hashobora kuba hashyuza bwabo mu kaga haracyibazwa icyo leta izakora kugira ngo irengere abaturage gusa hakaba harimo gushakwa ibisubizo bigiye bitandukanye ntangaga dusoreje amakuru yacu uyu munsi tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose imana ibarinde ndabutsa ko iyi hr nyirizina yakomeje gukurikira ishakiro ry'amakuru yisewe hano mu rwanda